Bitangira nkivuka uwanyibarutse arabirabukwa, ntidore umaze gusoreka agana ishuri udatibakwe, ube injijuke mu bandi, utikorera ibibindi, udakora nk'iby'amabandi, wirinde ububandi. Ntera intambwe ndarigana, ndi ikibondo rwose, ndamirwa n'umuhondo, ndora byose ari bishyashya, ndimo nkubitwa n'imbeho, ndatana n'imbeba nahawe, induru iyo nyiha umunwa, ndora amawa nsezeye, ntisigara mu bandi. Mu kiburamwaka twese ari amarira, intera ari ndashaka mawe, inyigizo ariceceka mawe, mwarimu wari mawe wa twese, amasomo angana amarira, iminsi irataha, ubwo ntangira guseka mu bandi, intanga ari imikino, indemamo icyizere, mba mbonye mu rugo heza. Mwarimu aba mawe wa twese, turakina biratinda, tugeze aho bidushimisha, ntisayo nize, intoki zigomba kumenyera, iyi bayita ikaramu, yifata imiyega imenyere, ikaramu. Mba mbaye umwana ugoranye, kuyifata biratinda, naho bikundiye nturandika, ubwo ikayi ndayihabwa, ku munsi wa mbere ndayuzuza, imisharabiko ndayimenyera, ngira ngo nibwo buzima bwo kwiga, umukono ndawunoza, uroyi none iseye neza, ikaramu. Kwandika biba biraganje, ndabikora biratinda, biba bimvanye mu kiburamwaka, amashuri ndayakomeza, ikaramu ikura bidatinze, ikaramu yandika byinshi byiza, ikaramu impa guca akenge, menya ko iyimijwe nayo itaramburura, ikaramu. Nuko mba ndangije abanza, ayisumbuye baguhumbya, kaminuza ndayiminuza, mba ntangiye ubuzima bwo hanze, mpatse byinshi nimijwe nayo, bidatinze mba mbonye akazi, ntikande kugakora urandika, ikaramu. Nuko nyibatura nibakwe, umwirondoro ndawandika, ibarwa ndayishishimura, ikizamini ntibyashiriraho, ngikora nk'uwatojwe butore, ubwo mu biro ndayoboka, umubiri nawe uranyoboka, ikaramu. Bitise kera ikaramu irabuhindura, ingendo irahinduka, imvugo irahinduka, impinduka ziba amagana, amaganya aragenda, amaturo araturwa, amatungo arayoboka, ikaramu. Ikaramu isinya umushahara uzahembwa, ikaramu yandika amadeni watse, ikaramu isinya agatanyu gatana n'uwatatiranye igihango, ikaramu ikora dosiye ndakuka, ikaramu njye uyivuga ndayizi, ikaramu njye uyivuga ndayizi. Ikinyoboka ubwana bwaragiye, ubwanwa buraza, ubwo inda nayo birasagambye, nizera ko nzaba igihangange kubwo gutungwa n'igavu, ikaramu. Iyo rwose biza uwayifashe nabi, mashatse indonke nyinshi, impapuro mpimbano ndatunda, impanuro ziba inshoberamahanga, inda mbi birasagambye, ibimbesheje mu buroko, nta maronko nkironka, indonke izo zindoha ahaga, abandora bampa amenyo, ikaramu. Ikaramu iroye ubwiza bw'urupapuro, ntinyurwe no kururekera ubwo bwiza, ntindanyurwa no kurwanduza, inyikubaho inyanduza ubuzima, inyambura iyo yanyambitse mbeho irankubita, ikaramu. Urakosa ugafudika, ukandika ibaruwa ukababarirwa, ukora ibidakwiye ugasinya inyandiko ko bitazongera ukababarirwa, wandika amakosa nayo ukayasiba nayo. Ariko ubundi ikaramu mvuga ni iki? Ikaramu ko ntayizi, ko umuyede ufashe umwika wita ikaramu, umuhinzi ufashe isuka akayita ikaramu, ufashe ikaramu mu biro akayita ikaramu, ikaramu ni iki? Numva byose bavuga ikaramu, ikaramu ngo nakazabeshaho umuntu, kakamutunga, kakamutuza heza, ariko utitonze yagutunga, ikagutunga ku mushyito, ikakubesha ahaga, ikakurisha amage, ukabaho bigoye. Ikaramu yandika ibyiza byinshi, maze no kwitondera ibyo yandika, kuko ibyo yandika byose zikaba ari byiza, ayo ushobora kurutezamo bikarutoza ahaga. Ngende rwesa mihigo wa Munyentwari, intore idatenguha abandi, nkorana ubwuzu n'ubushake cyane kurengera uburenganzira bwa buri wese. Natabaye umukobwa matabaro wavugishije uburenganzira bwo kwiga, n'abamwe barose kuko batari bazi ibyiza byo kwiga. Mbabamboza njyana ntimusigaho mwe kwisenyera umwari ko ishuri ntashobora kubaho neza, ibishoro mushoma byinshi ashobora no kwishakira ibishoro. Nuko babyumvisha bamweza ku ishuri bishimye, bashima Imana bagira ati shimwa Mana watuweje umuntu ugiye inama izuba itararenga. Nuko nanjye mbonye ibaye ndavuga ati ndi rwa madongo, ndi rwagiye kubita, ndi rwa rutaraka. Yari umusizi mwarimu wacu.